Imana ikinyemeza cyase cyakwemeza nawe ku Imana iriho iyo ntago icyambe nago z'ukuntu uri kwisi nago z'uko hageze Impinga TV Mu bitabo by'amateka bitandukanye mu nkuru no mu migani ya kera ukunze gusanga havugwamo inkuru y'umwamikazi w'i Sheba Queen Sheba uyu avugwaho kuba yarafite ubwiza buhebuje buruta ubw'abandi bakobwa bose beza babayeho n'abazabaho nk'uko ibitabo byinshi n'inyandiko nyinshi bibigarukaho harimo nk'izitwa Biblical Archaeology ibi byose icyo bihurizaho nuko yarafite uburanga buhebuje uburanga burenze burangaza buvugwa kuri uyu mwami kazi w'i Sheba inyandiko nyinshi nanone zigaragaza nk'isaba amateka ashushanya nko mu karere ka Afrika y'Iburasirazuba wototera iburengerazuba bw'umugabane wa Aziya nibwo buvugwa ko bwazengereje umwami Salomo akimukubita amaso dore ko yaraje neza nk'imboga zizanye Salomo umwami wari uziho gukunda abagore byahebuje amateka ntatinda kugaragaza ko ababombi baje gucudika Bamwe mu banditsi b'amateka bavuga ko uyu mwamikazi yaba yarayoboraga ubwami bwo mu gace ka Sheba ho mu majyepfo ya Arabia ya majyepfo ubu ni mu gihugu cya Yemeni basanisha na Ethiopia ukomatanyije n'ibyo bice ubu bwami bwa Sheba ngo bwafataga igice cya Aziya y'Uburengerazuba n'icya Afrika yo mu burasirazuba mu ihembe rya Afrika ugana ku nyanja itukura mu bice bya Ethiopia y'ubu ahigeze kuba ubwami bukomeye buzwi mu mateka bwa Aksum Hari ibitabo byinshi wasangamo aya mateka ariko icya mbere ni Bibiliya gusa Bibiliya nayo ntigaragaza itandukaniro riri hagati y'amagambo abiri ajya gusa umwamikazi wa Sheba cyangwa umwamikazi wa Saba nk'urugero rwo muri Bibiliya muri Zaburi ya 72 umurongo wa 10 haragira ati abami bitarushishi bazazana amaturo abami bisaba ni Sheba bazazana ikoro birumvikana kugendeye kuri ingingo ko habayeho ubwami bubiri butandukanye ubwa Sheba n'ubwa Saba gusa hari urundi rugero narwo rudasobanura neza aho ubu bwami bwari buherereye muri Bibiliya yera mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 12 umurongo wa 42 hari aho Yesu yigishaga rubanda rurimo abafarisayo maze agaterura amagambo agira ati umugabekazi w'igihugu cy'ikusi azahagurukana n'abikigiye ku munsi w'amateka batsindishe kuko yavanywe ku mpera y'isi no kumva ubwenge bwa Salomo kandi doruruta Salomo ari hano uretse Bibiliya indi nyandiko ivuga ku mateka y'uyu mwamikazi yitwa Kebra Nagasti yanditswe na Ishkinebura Idi ivuga inkuru y'uyu mwamikazi wa Makeda ho muri Ethiopia Inyandiko Kebra Nagatsky ivuga ko kera habayeho umwana w'umukobwa akitwa Barkis ngo yari mwiza bihebuje utamubonaho inenge n'imwe kandi akagira ubwenge cyane igihe kimwe rero mu gihugu haje gutera inyamaswa iki kinyamaswa cyaje kuzengereza abaturage ngo cyari giteye ubwoba gifite amaso yakumuriro inzara zimeze nk'ibyuma ndetse ngo gifite n'amahwa ku mugongo wacyo byari bikomeye cyaryaga abantu cyane ariko abaturage mu kugira ngo bakikize bakagushakira umwana w'umukobwa kigomba kurya buri munsi Barkis ngo byaramubabaje yiyemeza kuzakica niko gufata intama isiguro zimaze asanga cya gikoko cyasamye ngo kimumire akijugunyira ya ntama iriho uburozi kirayirya kigwaho agitsindaho ibi ngo byatumye abaturage bakunda Barkis ngo baze no kumufata nk'intwari yabakijije icyo cyago aha ngo yari amaze kuba mukuru ari naho yatangiye kumva inkuru z'umwami Salomo tugarutse muri Bibiliya dusangamo ibitabo byinshi nka Zaburi Abaheburayo abami n'ibindi byose bivuga kuri uyu mwamikazi waje kureba Salomo muri Bibiliya nyine agaragazwa nk'uwaturutse ahantu hatazwi aje guhura na Salomo mu rugendo ngo yari aherekejwe n'abagaragu benshi cyari kimuzanye Yerusalemu ngo nuko yari yarumvise ubwamamare bwa Salomo bityo akumva ashaka kumubaza ibibazo by'insobe byo kumugerageza ngo arebe koko ko ari umuhanga nk'uko byavugwaga urugendo rwe ajya kureba Salomo ruvugwa muri Bibiliya mu gitabo cy'abami bice 10 ngo yaseseka Yerusalemu ashagawe n'abantu benshi cyane azana ingamiya zihetse amavuta ahumura neza azana zahabu nyinshi n'amabuye y'agaciro yinjira kwa Salomo amubwira ibyari ku mutima we byose ngo yatangajwe n'ubuhanga bwa Salomo kuko ngo yamubajije ibibazo 19 byose by'insobe maze Salomo abisubiza neza cyane adategwa umwamikazi w'i Sheba inyandiko nyinshi zita Makeda akigera kwa Salomo
we yamuzaniye impano zitandukanye zirimo italanto 120 za zahabu, amavuta ahumura n'ibindi byinshi, ariko ngo yatunguwe n'uburyo Salomo yari igihangange birenze uko yabitekerezaga nuko yari yarabibwiwe. Ngo yatangajwe n'ubukungu Salomo yari afite, atangazwa n'ubwami ndetse n'inzu Salomo yari yarubakiye Imana, imigirire n'imikorere y'abajabe bose ngo byaragahebuzo. Makeda yarabibonye arumirwa. Yanyandiko nababwiye yitwa Kebra Nagaski ivuga ko umwami kaza kimara kwitegereza ibyo byose aribwo yabwiye Salomo ati, uhereye none sinzongera gusenga ibigirwamana by'izuba, ahubwo niyemeje kuzajya nsenga Imana yaremye izuba, Imana ya Israel. Aha muri iryo joro ribanziriza umunsi yagombaga gusubira iwe ngo yararanye na Salomo, maze Salomo amuha impeta amubwira ko nabyara umwana azayimuha akaza kumusura, kazaba ikimenyetso azamumenyeraho. Umwamikazi yasubiye iwe maze abyarira mu nzira umwana ariwe Menelik wa mbere. Menelik agize imyaka 22 nibwo yagiye i Yerusalemu gusaba umugisha kwa se no kumwiyereka ajyanye ya mpeta Salomo yari yarahayeho nyina nk'isezerano. Ahageze Salomo ngo yaramwishimiye cyane ndetse amusaba kuguma i Yerusalemu ngo azamusimbure ku ngoma, ariko Menelik aranga. Salomo abonye yanze amushakira abahungu bo kumuherekeza, ariko mbere yo kugenda Menelik n'abamuherekeje ngo basize bibye isanduku yabaga muri ya ngoro Salomo yari yarubatse. Salomo akibyumva ngo yabatumyeho ingabo ngo zibagarure, ariko ntizabafata. Isanduku izanwa ibwami bw'Isheba itaha muri Afrika. Menelik akigera Isheba, umwamikazi ngo yahise yegura atanga ingoma, ubwami buha umuhungu we mbere yo kwitaba Imana. Inyandiko nyinshi zihuriza ku kuba nta wuzi neza aho ubwami bwa Sheba cyangwa Saba bwari buherereye. Bamwe bavuga ko bwari muri Arabia y'Amajyepfo, abandi muri Egiputa, abandi muri Ethiopia. Gusa uko bigaragara ni ku mugabane wa Afrika y'Iburasirazuba ushyira iburengerazuba bw'umugabane wa Aziya mu cyahoze ari Ethiopia ngari. Gusa tugendeye ku kuba hari muri Ethiopia, uyu mwamikazi yategetse Ethiopia mu mwaka w'1370 imbere y'ivuka rya Yesu Kristo. Yamaze imyaka 50 mbere y'uko atanga, akabazwi ku mazina menshi ariyo umwamikazi w'Isheba, Makeda, Nikaula cyangwa Bilikis, wubatse ubwami bukomeye bwa Ethiopia guhera ku bamukomokaho Menelik wa mbere kugeza busenyutse ejo bundi mu mwaka w'1974 ku ngoma y'umwami w'abami Haile Selassie. Gusa ngo mu bakobwa babayeho n'abazabaho, uburanga bw'uyu munya Ethiopia kazi n'igihagararo nta byigeze bibaho. Ngo mwegeranye na Makeda yari afite mu maso hateye imbabazi n'igihagararo kivanze no guca bugufi, byose byakomatanyirizaga hamwe kumuzanira igikundiro kitigeze kibaho ku mukobwa wari we wese ku isi. Ngibyo iby'umwamikazi w'Isheba, Makeda, Nikalau cyangwa se Bilikis. Mwakoze cyane kubana natwe. Yindisa Noel Kanijabo. Na ikinyemezo cyacyase cyakwemeza nawe ku Imana iriho iyo ntago icyambe naguze ukuntu uri kwisi naguze nuko hageze Impinga TV.